Yego, ndabasuhuje. Tugeze kuri intervalle noneho de tierce yitwa interahatatu. Mu by'ukuri iyi nayo ni intervalle. Ikigo igikenewe aha ngaha ni ugukora iyi myitozo byonyine. Nujya ukora imyitozo ikakunanira, uzajya urambwira uti uyu nguyu byanze. So iyo byanze, uransanga nyine ukangana mu gikari cyanjye kuri WhatsApp, nza kuyashyira muri description kugira ngo ngufashe nyine, nkubwire n'amayeri uza gukoresha nyine mu gihe ukoze umwitozo ukakunanira. Nk'uko wari bisanzwe, ndagukorera imyitozo itatu, isigaye nawe uyikorere, ntabwo dutinda. Aha reka ntangire 58. Do, do, mi, re, re, fa, mi, mi, so, fa, fa, ra, so, so, si, ra, ra, do, si, si, re, do, mi, do. Mwumvise yuko urimo twarogonda ihene. So niyo mpamvu ugomba kuba warize ziriya ntambwe zabanje rero, warazize neza, udategwa mbere yo kuza kwiga intervalle, kuko niwiga intervalle utari wiga ziriya ntambwe nyine ngo umenyere ariya manota neza kuyavuga, bizakugora nyine, ntabwo iyi ngiyi ntabwo uzayishobora. 59, twihuta, ndabona wambutse ukagera no hasi, it's okay, turagerayo. 59, twagiye. Do, mi, do, mi, fa, re, fa, re, mi, so, mi, so, ra, fa, ra, fa, so, si, so, si, do, ra, do, ra, si, re, si, re, mi, do, do. Do, mi, do, mi, so, so, ra, so, ra, do, ra, fa, so, mi, do, mi, so, ra, do, mi, do, ra, do, mi, do, re, si, do. Wow! Uyu uri mu myitozo yangoye kuyifata, uko nawufashe ngewe ntababeshyi, bitewe n'uburebure bwawo, nawuciyemo uduce. Nafashe agaporute kamwe, ndabanza ndagafata fresh, mbona kujya ku kandi, mbona kujya ku kandi, mbona kujya ku kandi, none ndangije nyuma maze kubimansuringa neza ndabihuza. So mwebwe rero mugize amahirwe kuba murimo kubona na correction yanjye ndi kubivuga nyine, uzajya ubikora nyine wumve ko ubikoze neza, bizabafasha. So iyo 60 reka mukore, hanyuma isigaye namwe muzayikorera, nawe tuzajya turatinda mu makona. Uyu ni okay. Mi, so, si, re, si, so, ra, do, ra, fa, re, do. Ibintu muri kubyumva. Hanyuma ibanga ririmo, mbere yuko ndangiza iyi video, ibanga ririmo ni ukuvuga iyo urimo kuvuga nyine amanota, iyo uzi kuvuga do re mi fa so la si do re mi fa so la si do, bitewe iyo ibintu uzi kubivuga ukagera ku inota ukumva ntabwo ari guhita riza, ako kantu ka do re mi fa so la si do, kubera ko wagafashe mu mutwe, uhita ukavuga mu mutima ariko wiruka, hanyuma nyine uko ukumva iryo nota ugezeho uko ugomba kurisona. So nk'urugero, wenda turi wenda nko kuri ya 60, mi so, ariko utibuka so uko bayivuga, mi fa so, uri kumva mi fa so, urumva ka fa ndakavuze ariko ntabwo kumvikanye. Ngiye mu mutima namaze kukavuga ariko ntabwo kumvikanye, sibyo? Iryo ni ibanga rimwe mu bantu bagowe no nyine no kuba wava nko kuri mi ukajya nko kuri sol, ariko azi kuzamuka ngo do re mi fa so, icyo gihe bihita byoroha. Mi fa so, urumva mi so birumvikana aha. Hanyuma ako ni akabanga nzajya ntubahishurira kwa ko mbakunda byahebuje. Hanyuma ubwo reka mbahe umwitozo. 61 muzayikora, 62 muyikore, 63 muyikore, 64 muyikore, 65 nayo muyikore, gutyo gutyo mukomeze mushyike kuri kano karimbo muzama, sibyo? Ngeza ndabaka uturirimbo gusa. Aha iyi yitwa "Ntawugwiza iby'isi", barimo ngo ninde muntu, utuntu twose. So ubwo muzakandirimbira nyine mukame kuri WhatsApp, ndabashyira muri description. Ufite ikibazo cyangwa se ushaka igitabo, unyandikire kuri WhatsApp, ndakikohereza for free, mutangira ikibazo maze mubyaze umusaruro y'amahirwe. Ndabakunda cyane. Ubwo dusubire kuri intervalle ya kangahe y'interahane. Sawa, murakoze, mugire amahoro y'Imana. Ciao ciao.